Mose nibuka kera ngikora indirimbo ya mbere utega amatwi unyumve neza Hari bibiri na karindwi niga mu yisumbuye turi kumwe cyangwa ntituri kumwe Uwitwaga DJ Lira nkorera yitwa mu byine Icyo gihe kwa Busy B niho hari hagezweho yari bizabu na kwinari nka manager K8 kavuyo afite swaga nyinshi cyane zikugenda muri beat n'umubaze kwandika Ibyo mvuga sibika byombi fitiye kopi 10 NPC ndabeshya mwana rati korere gospel Uwitwaga Riderman we n'ubaracyari ho ngiyunyemeje ndeme Niko kamera integeka naho ba Asha Junior murenzi yasunika gana uza ho baburiye menya ari kubakinira America buri musana bitse byinshi kabisa byinshi abitsa zina utazo kwicuga kiza kwa MC Mande nariki none ubuse bari he kubibutsa ruko mbavuze meni yisi sife ya tuyibe mo tuyifera agaseke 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 aya namwe mu mabanga mbitse mu mutima Bifatanga gese chemba beji ye mimine che Nzoja mbahu mye kuru mye buri musi Naza yiba herari mye muka ye hararu kwa Akaniko gese che Hari impano twabuze twe tutakibona ino Neji the General hamwe na Young Juno Abitwaga ba Young T bazimye rugikubita Na producer Camilo abasaza mwese Muramuzi urya yansabye kongera izwi ngo ndirimbire hejuru mbigerageje ati have nurira mbere igatare Nimunyumve nabi ntawe nuririyeho kapo uyu muziki ukukorwa ni nkuko wumva nanditse Nagarutse kubona kunze nkisiga irange mbafana Bidateye kabiri inyuma mbaburira irengero Biguhimbaraga rero Niba unyumvuga rukurya wakubangamiraga nta kibarizwi naha buri musana bitse byinshi kabisa byinshi abitsa zina utazo kwicuga kiza kwa MC Mande nariki none ubuse bari he kubibutsa ruko mbavuze meni yisi sife ya tuyibe mo tuyifera agaseke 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 aya namwe mu mabanga mbitse mu mutima Bifatanga gese chemba beji ye mimine che Nzoja mbahu mye kuru mye buri musi Naza yiba herari mye muka ye hararu kwa Akaniko gese che Akaniko gese che